Clapton n'umuhungu wanjye, Clapton n'umuvandimwe wanjye yateye imbere, mba numva ko hari nanjye nateye imbere cyane. Cyane n'ubu baracyabishidikanya. So muhamagaro ni ikintu ntabwo ushobora kukirwanamo cyane. Ushobora kurwanya Imana ariko ntiwayitsinda. So naragerageje biranga, narahamagawe. Je ne sais pas théologie, ni acting, ni n'ibindi, ariko numva ni théologie ntazayikoresha cyane, ariko mpamagawe ntago nigeze narashidikanyije, ariko nyuma ndabikora. Gusa icyanshimishije cyane ko haje nuko muri Amerika ntago baca imanza, urabona hano mu Rwanda ubu mbaye gutya, ngiye no kumusengera na kariwe ntibayimwe. Kubera ko bahita babona dread, bakabona itabi, bakabona. So ariko Imana impamagara, ntabwo yampamagaye kugira ngo ngende mbere nk'abandi, yampamagaye kugira ngo babandi bameze nk'anjye nabo bamenye Imana babohoke. So hari abantu babaye rejected, hari abantu batawe muri community, ashobora kutajya gusenga kubera kuko ateye uko ameze, imyambarire ye. So abo bantu rero buriya nibo mbereye umushumba, ntabwo ndi pasiteri wa bose. Ubutumwa bwanjye rero, ubutumwa bw'Imana njyana si ubwa buri wese, ubwo abantu bameze nk'anjye. Kandi muri Amerika birakora, mba muri cyaci irenze abantu 300. Njye ngiye kubwiriza, ntabwo njya mu rusengero, rusengero hari abantu bakijije. Njye njya mu tubari, njya mu mabwate, njya hehe, kandi ndabikora birakunda. So nabanje kubishidikanyaho, nahuye n'ibisitaza n'intambara, bamwe barampinga, abandi barandwanya bikomeye, ariko Imana yambaye hafi, iranshyigikira. Umugore wanjye nkunda Gentil aranshyigikira, abana banjye nta muhanuzi wabo. Kandi cyiza, ntabwo ndi hano kugira ngo mbashimishe, ntabwo ndi hano kugira ngo mbashimishe namwe. Unyita pasiteri amen, utabinyise amen. Icyo nzi njyewe, nkorera Imana kandi Imana nayo ikankunda. Abinaha bari mu buyobe cyane. Abinaha barakubona bagatangira kujajinga bakikubona batazi ikikurimo. Nk'ubu hari nk'abapasiteri nzi, true story, bamwe nzi bakora ibyaha bimwe runaka, bimwe bita ibyaha, bakabibuza abakristo bakabikora, bakabanywa inzoga, bakabigisha ko inzoga ari icyaha. So uri kwihisha amaso y'abantu, ntabwo uri kwihisha amaso y'Imana. So hano ikimara kumbona gutyo, mbona muri umujyi, mboramo ibindi bintu. Kubera iki? Kubera ko. So ariko twicaranye ukumva ikimvamo, niho wamenya kujajinga ukajya gusengera. Ariko uyu wayitinyatse ni gusengera, kuva uyu munsi utangire ukiranuke muri bike, n'Imana izaguha umugisha, sibyo? Ariko premisi ye kuri Imana ni pasiteri, abantu benshi babona amashusho mu bitandukanye, abatiza abantu. Ramjana, umeze neza? Meze neza, ndashima Imana, mfite ka gripe ariko nabyo ni umugisha kubera ko ndi kuvuga. Ijwi ryanjye ryangana. Yana amahoro, turashima Imana. Namwe natwe ni sana cyane. Muri guhereza amakuru abantu akatugeraho, turakurikirana cyane natwe. Yego. Uyu munsi wa performance muri Genius Comedy, nafaka ku nshuro ya mbere, nafaka ku nshuro ya kabiri. Wabonye audience yakwakiriye gute bijyanye n'ibyo wari wateguye? So navuga ko uyu munsi nari napanze honestly kuvugana na Merci, yari yansabye ko na performinga, nari nanditse hafi page ebyiri za performance. So ariko nyuma ni ukuvuga ngo nahise ndwara, nta nubwo nigeze mbona n'umwanya wo gutegura. Ariko nk'umuntu wanjye ubundi, iyo nafite nk'iki kibazo cy'ijwi no mu mategeko yacu y'akazi, ntabwo twemeye kujya no mu ruhame. Ariko kubera ko ari umuvandimwe, naje ndasapotera njya no kuri stage, ntabwo navuga ngo naperforminze, ahubwo ni ukugira ngo abafana banjye babone ko ntabasuzuguye, nageze kuri stage. Ikindi nkatanga umugisha, kuko cyane cyane ndabikunda cyane, nkunda gufasha, nibumbamo cyane. Jordan Mukuma, amafaranga azifashisha mu burwayi bwe, kugira ngo ko amaze igihe arwaye, akeneye ubufasha bwanyu, akeneye inkunga yanyu, ubundi ni umusore ndamenyanye gute. So Jordan, urumva tuziranye mu itangazamakuru, twabanye kuva kera, yarankurikirana kera tukitangira komedi. So yaransapotingaga. So nanjye nabyumvishije gutya, numva ko yarwaye impyiko, numva binkoze ku mutima. Kuba isanzwe rero abantu basanzwe bazi ko gufasha aricyo kintu Imana yampayemo umugisha. So ntabwo ari byinshi namufashije, ariko ni ukumuba hafi, namusengeye kuko igikomeye hariya si amafaranga, igikomeye ni amasengesho, kandi Imana izamukiza. So n'umuvandimwe. Ramuja, kuri stage bari kumwe na Clapton. Yego. Mwabaye cyane mu itsinda, abanyagasani. Yego. Bijyanye n'imyaka kugera kuri kuri stage, byaguha iki gisobanuro? Ubonye bwa bufite mwubatse, byanjye mwakoze, hatanze umusaruro? Njye biranshimisha cyane igihe cyose mbonye Clapton ari gutera imbere. Clapton n'umuhungu wanjye, Clapton n'umuvandimwe wanjye yateye imbere, mba numva ko hari nanjye nateye imbere cyane.
ari kandi ikiza kiwe ntabwo yatera imbere wenyine ateza imbere nabandi Clapton ni umuvandimwe wanje cyane ariko birenze kuba twarahuye muri comedy ariko ni umuvandimwe ndamushyigikira aranshyigikira ni umuvandimwe igihe kirageze ugiye muri Amerika ariko ugiye kuri Imana kwinjira mu muhamagaro gukorera Imana kuba pastor cyane nubu aracyabishidikanya nanubu aracyabishidikanya so muhamagaro ni ikintu ntago ushobora kukirwanamo cyane ushobora kurwanya imana ariko ntiwayitsinda so naragerageje biranga narahamagawe nge nize theology niga acting niga nibindi ariko numvaga ni theology ntazayikoresha cyane ariko mpamagawe ntago nigeze narashidikanyije ariko nyuma ndabikora gusa cyanshimishe cyane ko haje nuko muri Amerika ntago baca imanza urabona hano mu Rwanda ubu mbaye gutya nje no kumusengera na kariwe nibaye kubera ko batabona dread bakabona itabi bakabona iki akabona mahere akavuga ati niki so ariko Imana impamagara ntabwo yampamagaye kugira ngo ngende mere nk'abandi yampamagaye kugira ngo babandi bameze nk'anjye nabo bamenye Imana babohoke so hari abantu babaye rejected hari abantu batawe muri community ashobora kutajya gusenga kubera kuko ateye uko ameze imyambarire ye so abo bantu rero mba buriya ndimo mbere y'umushumba ntabwo ndi pasiteri wa bose ni pasiteri w'imana ntumyeho kandi ntabwo ngize umwaka bankunda bose ngize umwaka bankunda kuko bakunze yesu wabonye ko byagenze baramwishe njyewe ngize amahirwe ntibankunde cyane bose ariko hubwo abimana ntumyeho akaro bakunda ubwo butumwa bwiza ubutumwa bwanjye rero nta ubutumwa bw'imana njyana si ubwa buri wese ubwo abantu bameze nkanjye kandi muri Amerika birakora mba muri church irenze abantu 300 yitwa Westover Church of Christ so ni church 99% abazungu abandi ni abanyamahanga abandi so ariko birakunda kandi ndabikora neza kandi ndahemba ni full time you know so urumva rero ni umuhamagaro kandi aho bigeze uvuga ngo ubutumwa bwiza buzabwirizwa hose noneho Yesu agaruka ni ukuvuga ngo rero ubutumwa bwiza bugomba kugera kuri bose n'abarasa n'abagrede n'abariya bantu bari mu tubari bari hehe njye ngiye kubwiriza ntabwo njya mu rusengero rusengero hari abantu bakijijwe njye njya mu tubari njya mu mabwate njya hehe kandi ndabikora birakunda ariko se mu minsi ya mbere wakiriwe umuhamagaro ntabwo navuga ngo nari mbabaye kuko ni ukuvuga ngo Imana yampamagaye izi misiyo impaye uburyo umukozi w'Imana Imana imuhamagaye kuko iyo wahamagawe n'Imana by'ukuri Imana iguha misiyo iguhereza icyo ugiye gukora so Imana impamagara narashidikanye nanze kuki tudahari guhamagara abandi why so ku buryo n'abampamagaye babwira ngo bagiye kuba international minister ngiye kuba pastor abo kusenyana n'ababyeyi mushobora kuba mwibeshye mujye gushaka abandi bantu njyewe dore ukuntu meze nimba pastor bene wacu bazahunga bazagera gute so ubwo nsanga ahubwo baritegura bivuga ati twakuza umutima wawe turakuzi so icyo tugushakaho ni uko uri kose ubutumwa bwiza busakaza hanze so nabanje kubishidikanyaho nahuye n'ibisitaza n'intambara bamwe barampinga abandi barandwanya bikomeye ariko Imana mbaye hafi yaranshyigikira umugore wanjye nkunda Gentil yaranshyigikira abana banjye famiye yanjye yaranshyigikira ubu ndabikunda cyane sinshobora no kubivamo komedi buriya komedi nziza nkora nyikora mu rusengero iyo na hostinze iyo nayoboye biba ari byiza cyane biba ari byiza cyane baraseka ntabwo byari byoroshye n'Imana yandwanirije ntabwo nakubeshya Janvier buriya hari ukuntu dushuvuga ngo nakoresha iyi strategi naba nkubeshya narasenze gusa narasenze negera Imana ndabibwira Imana nibyo koko ibintu wampamagariye nibyo koko niba ari byo rero ni ikimenyetso ni imbaraga umwe kutacika intege ariko ntabwo byari byoroshye ntabwo nakubwira ngo nabiciyemo gute ahubwo icyo nzi nuko nabiciyemo bicishijwe umwe n'umwami Yesu Kristo yaramfashije arankomeza aho byabaga byakomeye nkagenda nkakubita amavi hasi Imana ikahumuriza ikindi cyace mbamo nayo iranshyigikira cyane ikanshyigikira ikamba hafi na famiye ariko navuga ko
ntago nabeshya abantu ngo ari strategy nakoreje witeka aziko yabigoze kuko imana yaguhamagaye izana gushoboza so imana yaguhamagaye niguhana kanwa ko kuvuga ni kurinda ni kugira gute so nari mbyize ntashidikanya ko imana izange ariko intambara ziciyemo zikomeye nshaka gucika intege ariko ijwi ry'imana rikambye ati nkorera ntukorera abana b'abantu nyumvira ntumvira abana b'abantu Yes. Pastor Théogène, tu as raccordé mon ministère, le ministère est à Ottawa International Ministries, c'est la Ramjan Joshua Foundation. So, haribu koko tu te kura bia welcome vacances tu fa dengeno rugero media group tu kara mutumi e arazarabiriza ashura kuba turi oyahano yo ministry kore yahano so ashobora kuba turi mu bantu yabwirije bwa nyuma mbere yuko yitaba imana so rero ngiye kumva numva yitaba imana ngira gahinda si ikintu cyabayeho nuko nahise mvuga ati you know what reka ngende mbe hafi ra mudamu kuko biravuga ngo itorero ryiza ryita ku bapfakazi n'imfubyi so naragiye nkora ibyo bibiri dusaba kandi nuko bibiri bivuga ngo ukuboko kw'iburyo iyo kwatanze ibumoso ni kumwe niyo mpamvu utabonye inka n'agaciro kayo n'ibindi ariko namusabiye umugisha namusengeye intambara yo gucamo azicemo neza ntabwo biba byoroshye ariko ndamuremera no mu buryo bw'amafaranga kuko nahawe umugisha imana yarampaye so ariko twakoranyeho niyo mpamvu nanubakira indi no ku mutima kandi nzakomeza namufasha bavuga ko nta muhanuzi wawe yego ugarutse mu rugo kumbatira mujyanye pasite muri karitsiye bahise babyumva hari n'abamuvugana n'abatari babyemeye nta muhanuzi wabo kandi cyiza ntabwo ndi hano kugira ngo mbashimishe ntabwo ndi hano kugira ngo mbashimishe namwe unyita pasiteri amenye utabinyise amenye icyo nzi njyewe nkorera imana kandi imana nayo ikankunda so hari abantu batabyumva ariko ntabwo nabarenganya nange nabanje kutabyumva ariko narabyumvishije hari abantu bibajije bati nka nigaragara watse yavunjwemo amafaranga izo mbunyeri zishyira gute izo mpungenge abantu bavuga bati wavuze ko watanze inka ariko abantu ntibayibonye izo mpungenge z'uko wenda yavunjwemo amafaranga byo bite bibiri yavuga ku kuboko kw'ibumoso yo kwatanze cyangwa ku buryo ukubimenya icy'ingenzi si ukuma iyo nka ni amasengesho namubaye hafi no kumugira ubujyanama inka yaratanzwe already ndetse n'ibijyanye nayo ndetse no kumufasha n'ubundi buzima busanzwe ariko reka gufasha ntabwo bisaba amafaranga menshi bisaba umutima imyumvire y'abantu binaha no muri amerika by'ukuntu nyine ko ufite dredi ufite iherena bitandukaniye hehe abahariya n'abinaha babifata gute bitandukaniye binaha bari mu buyobe cyane abinaha barakungona bagatangira kujajinga bakikubona batazi ikikurimo so hano hari abasitari muzi hano bazajya mu ijuru rw'abapasiteri basigare mu isi kuko abenshi barabajajinga bakimara kubabona so we judge by outside ariko imana igiye gutoranya dawidi umwami dawidi bazanaga amajeya urumva emi bakaza bande haza kajama kameze nka ramjani karaza avuga ati we know it can we nishimye so rero inaha nk'ubu hari nk'abapasiteri nzi true story bamwe nzi bakora ibyaha bimwe runaka bimwe bita ibyaha bakabibuza abakristo bakabikora bakaba banywa inzoga akaba babigisha ko inzoga ari icyaha urwi kwihisha amaso y'abantu ntabwo uri kwihisha amaso y'imana so hano ikimara kumbona gutyo mbona muri umujyi mboramo ibindi bintu kubera iki kubera ko so ariko twicaranye ukumva ikimvamo niho wamenya kujajinga so abantu b'inaha bari mu buyobe cyane ariko ikinshimisha ni uko hari bamwe benshi batangiye gusobanukirwa batangiye kumenya bisirikana kandi icy'ingenzi igihe cyo mparanira si ugushimisha abantu kuzajya mu ijoro icyo mparanira akabazo k'amatsiko hari ifoto yagaragaye uri kumwe dusoza akabazo k'amatsiko hari ifoto yagaragaye uri muri bkr nawe uri kumwe na muganga umukobwa ukina mu muturanyi yitwa muganga n'uyu munsi tunakubonanye ni umufurendi wawe bimeze bite ntabwo mbonye nyine mu muturanyi muri kumwe muturanyi ntabwo ari wenyine mbonye na Clapton n'abandi ni muri kuri ubu Clapton ibyo byose aba ari ibyanjye n'ibyanjye aba ari ibyo so muganga niba ari umugore wa Clapton muri ntuza rero ubwo nanjye ashobora kuba ari umugore wawe urakoze cyane muhanye amakuru oya so igihari so ari muri industry ari muri industry ndimo kandi ari ugira neza nawe arabikora so nk'uko nabivuze ari muri kuru y'umuturanyi nanjye sinzi na mwari banyakora bikiriyemo iya nta kibazo ntimubigire ibintu birinda abazi
Freedom celebration cyake nzeneza cyane ni kitaramo mumiramo abahanzi batandukanye twa turi gucelebrating kwishimira ibyo abimukira n'impunzi bagezeho muri America. So organization fite yo muri America iri around John Joshua Foundation ifasha abimukira n'impunzi mu kubamenyereza ndetse no kubakorera ubuvugizi hariya. So tugira buri mwaka rero tugaruka mwaka gikorwa cyo kwishimira ibyo twagezeho tugatumira umuhanzi Mani Matwara mutumiye mwaka utatu tuzatumira n'abandi. So gore barahari cyane ariko ntago bya confirm nta nubwo nabivuga kano kanya ariko hari ari umuhanzi ukomeye ushobora kuzaza mu mwaka utaha aje guperforminga hari wacu ibyange mbikora muri church kuko urumva Imana imaze kumpamagara akenshi iyo ngiye gukora comedy ngira cyo bita Bible study iri muri comedy. So mbikorera mu rusengero ko impano yanjye ntabwo njyana hanze cyane njyana mu rusengero buriya abantu benshi bazi ko buriya nahagaritse comedy ariko ntacyo bimbwiye ko mbona amafaranga iyo nagiye no gukora performing nshobora kubona n'ibihumbi bibiri by'idolari ku isaha imwe urumva atari amafaranga menshi kandi urumva akenshi nabwo mbikora kubera ko ari umwuga mbikora ko bindimo. So ndi guteganya Imana n'inkundira kuzakora igitaramo cyanjye hano i Kigali rwose meze neza nkaba kubita jokes zose zibaho haba kubita abenshi bazi ngo yarabivuyemo ntabwo muzi ibyo mukinisha ntabwo ari vuba ariko ni mbiza aho ni ko n'abana banjye bazi gusetsa ni famiye yanjye yose tuzazana. So njye n'umuryango wanjye tuzakora n'iteka yego murakoze cyane munyweho amagambo mana urakoze cyane reka mbasabe cyane cyane abakurikiranye ayo mashusho bari kundeba cyane cyane urubyiruko nabagira inama kugira ngo mbere y'uko mukora ikintu mujye mubanza mutekereze murebe ingaruka zacyo ni ikihe kuko hari ikintu ukora uyu munsi ejo ukazaregereza. So nabasaba ikintu kimwe gikomeye ni ikihe mbere y'uko ukora ikintu ubanza ugitekereze urebe n'ingaruka zacyo hari impamvu mbivuze gutya ikindi nasaba ni ikihe mwarubyiruko mwe ko mutari gukorera Imana mugifite imbaraga ejo bundi ni musaza nibwo muzakorera Imana gukorera Imana ntabwo ubona kuba pasiteri hari indi mirimo yindi nyine yakorwa umurimo w'Imana nabugira inama hari ubwo mwaye niba ari suwaga hari ubwo nazindusha ahubwo se n'amafaranga ndayafite nabashishikariza gukora umurimo w'Imana Imana itanga byose Imana yampaye umugore mwiza yampaye abana beza yampaye amafaranga iri no kuyama. So urugero rwiza kuri mwebwe kandi kubabwira ntabwo ndi kubabeshya ushaka gukorera Imana ukaba utazi aho wahera ibyo nagufasha ariko reka dukorere Imana tugifite imbaraga kuko nibyo by'ingenzi cyane Jani yakoze ariko tugushimire kandi tukubwire ngo courage ndabizanye n'abanje kumpinga Imana bababarire mwanje kwandika ngo ariko uyu muntu ijambo rimurimo urashaka gusengera ngo inanga usengere ahubwo reka mvuge ufite ikihe kibazo ubu navuga ngo nyemfite ikibazo cyo rebara muri kamera yego nyemfite ibibazo byinshi birimo kimwe gusa ndashaka kimwe nuvuga byinshi rero Imana ntabwo iri bizi cyane ikibazo cyo gukora simpirwe suhire niyo so ugitanga icya cumi urasenga se usengera he nyemfite nyamwe zirafata uri okay. So ubwo rero ikihari ni ikihe ngiye gusengera ariko ubu wayita inyatsi ngiye gusengera kuva uyu munsi utangire ukiranuke muri bike n'Imana izaguha umugisha sibyo ego kandi urabyizeye ahubwo nakwizeye cyane kurushaho Hagenimana Eric Hagenimana urumva ku bakunda Imana byose bafatanyiriza hamwe kuzana umugisha Eric ahisaza tujye kumusengera tumusabire umugisha kandi kuva uyu munsi ugiye kuzajya ubona amafaranga ntabwo ari byanjye byo kuganira ngo urayabonye uzagira icyo ukora kugira ngo Imana iguhe umugisha. So kiranuka muri bike Imana nayo izaguha umugisha mu byo wabonye dukeya utange icyatuma ikindi ukiranuke mu buzima bwawe bibiri avuga ngo si ubonye iby'isi byose ariko ukabura ubugingo bwawe byaba bimaze iki. So urumva ari igikomeye n'ubugingo bwawe kangusengere wite kamana ikomeye tugushimiye turaguhimba tugushimiye kubwa habye bitwa nde Hagenimana Eric ngushimiye ko ntanapanze ko guhura nawe ariko kubwa umugambi wa turahuye ndamusengera kugira ngo umukomeze wankuye w'inyatsi warampaye umugisha wampaye ibikenewe byose kugira ngo mbashe gukorera ndasabira Eric kugira ngo nawe umuhe umugisha umuhe gukiranuka muri byose umwuka we aramanuke amuyobore mu byo akora byose abashe kuba inyenyeri murikira umuryango we ndetse no muri kominote mu izina rya Yesu Kristo kuko ateye intambwe yo kwizera aza ashaka amasengesho ntiyasabye amafaranga asabye amasengesho hari benshi baza basaba amafaranga ariko amafaranga turayabona uyu munsi ejo tukayabura tugasubira hasi
ariko icyo muhaye umwuka wawe kugira ngo umukomeze umwami imana umubiri ruhande umucire inzira abashe kubona amafaranga kandi amafaranga gukorera bisabye mbyizeye mu izina rya data mu izina rya mwana mu izina rya mukaba mu izina rya Yesu Kristo amen nsabye umugisha kandi abakurikiranye ibiganiro nsabye umugisha abanyamakuru nsabye umugisha James Comedy nsabye umugisha buri wese witabiriye igitaramo cy'uyu munsi kugira ngo bahe umugisha mwami nsabye umugisha igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange kugira ngo ukomeze uduhe kumurika uduhe kuba abakiranutsi kuri wowe kugira ngo witeka mane komeye tuzaragwa ijuru bisabye mbyizeye kandi basabye umugisha mu izina rya data mu izina rya mwana mu izina rya mukaba mu izina rya Yesu Kristo amen Ya, numero yangi musa azaza kwiguha ubwo nzakomeza gusengera. Sawa Eric.